Tugeze mu gice cyacu cya kabiri cy'aya makuru yacu turaza kuganira n'impuguke muri politike mpuzamahanga mu bukungu ndetse n'iterambere mpuzamahanga n'umwarimu muri kaminuza zitandukanye za hano mu Rwanda ni Bwana Muyombano Aime ikaze muri studio murakoze hanyuma muri iki gice cyacu cya kabiri nkuko narimaze kubibabwira turaza kuganira kubijyanye n'ubukungu bw'ubushinwa kubijyanye n'imibereho y'ubushinwa mu minsi ishize Bwana Muyombano isoko ry'imari n'imigabane ry'ubushinwa ryaramanutse cyane ku buryo byabaye ikibazo nakwita ko ari ikisi abantu bose bayivugaho ndetse no mu Rwanda tubivugaho ibihugu by'Iburayi bitandukanye bigenda bibigarukaho ntagiye kure cyane ndashaka kubanza kubaza no kubera iki ikibazo cy'ubushinwa ikibazo kibaye mu Bushinwa kiba ikibazo cy'isi yose hanyuma mukanya unaturebere udufashe kureba no kubera iki ubukungu bw'ubushinwa bufite ingaruka ku bukungu bwiza murakoze cyane ikibazo gituma mu byukuri ubushinwa ikibazo kiturutse mu gihugu mwise cyangwa se mu gihugu cy'ubushinwa cyangwa gihugu cy'abaturage b'ubushinwa gisa nkaho kigiye kibarwa mu rwego cyangwa se ugasanga isi yose ibaye nkirebarera nuko ubushinwa mu byukuri buri mu bimwe mu bihugu bikomeye hano kuri nosi tubona turimo kuko iyo tureba mu rwego rw'ubukungu ubushinwa n'ubwa kabiri n'ubwa kabiri kuko bugerageza gukora uretse ko no kuba ari ubwa kabiri mu busanzwe kuva mu kinyejana cya 19 ubushinwa bwari bufite intego yo kugira ngo buzabe igihugu cya mbere mu bukungu n'iterambere ariko ntabwo bwagize amahirwe yo kukigera kudore ko na none munsi bugishakisha ariko abahanga bagenda bagaragaza ko mu byukuri kwiherezo ubushinwa buzagira igihe bugafata wa murongo bwifuza kuzageraho mwari mumbwiye ati se kubera iki kibazo kibaye ese kitewe n'iki munyemere wenda nasanga ugaruka inyuma nkareba amateka y'ubushinwa muri rusange birumvikana tugendeye ku isi uko yagiye ibaho munyemere hamwe n'umugabo witwaga Mao Zedonge ku buryo ubu ngubu ni nabo bafata nk'umurevolutionnaire umubyeyi wabo wazanye impinduka mu wazanye impinduka ikomeye cyane mu bushinwa ku buryo ni urebye no ku mafaranga yabo burya bamushyizeho ni umubyeyi ukomeye cyane wabo icyo rero uwo nguwo ni wo cyari gihe cye mu kimu mu gihumbi kimwe 1945 aho yafataga yagerageza guhindura ubushinwa ndetse yanageza na bwita irindi zina rishya yabwise ati ni modern mu ndimi z'amahanga modern China cyangwa se ubushinwa bushya aho intego yari ikomeye cyane ko kugira ngo avuga ati ni iki twakora kugira ngo duhindure ubushinwa twari turimo none tuzana ubushinwa bushobora kuba bwafasha iyi si gutera imbere nabwo ubwabwo nabwo ubwabwo icyo rero cyarabafashije cyane uyu Mao Zedonge yahise azana mu murongo wiwe yazanye ikintu kitwa nk'umurongo umurongo ugenerwaho mu ndimi z'amahanga akunda kugita ngo ni policy nese ukagenda na strategies zifasha ya police kugira ngo uje mu bikorwa muri izo muri umurongo ngenderwaho niyo yashizeho icyo bitaga inkingi izo nkingi rero zafashije ubushinwa kugira ngo ubutere imbere izo nkingi zarenye kubyo yarazise izina rwose ryiza azita ko mu ndimi z'amahanga yazise ngo ni for modernization ariko bakunze kuzishyira mu nzimi z'Igifaransa ngo le quatre modernisation nizo zakoreshwa izo nkingi rero zazigizwe icya mbere nicyo bita ubuhinzi ubuhinzi yabwitaye ku buryo ubuhinzi bwari budasanzwe icya kabiri cyari kitwa inganda inganda zishyizeho imbaraga ku buryo ubushinwa bwari bumaze kugera ku rwego ndetse n'ubu ngubu rugeze ku rwego rukuru cyane icya gatatu cyari icyo bita technology nayo yayitayeho cyane rwose ibintu byose usanga bifite ukuntu bigendera ku murongo ufatika icya nyuma cyari ubusugire bw'igihugu birumvikana ntabwo igihugu cyatera imbere kidafite ubusugire kidafite ingahe agenda arazubaka rwose ubuyobozi bwiwe mu by'ukuri ntabwo yabwihariye kuko mu gihe kitari kinini nyuma y'imyaka hafi 8 gusa yahise atanga ubutegetsi abutanze rero ariko abaturage uko bari bamukunze kuno bari babonye umuyoboro ndetse n'umurongo yari afite byatumye batamurekura akomeza yavuyeho ariko akomeza ari umuyobozi w'iriya political party yabo ya communist ku buryo yakomeje ari we perezida wayo yaranavuye ku buyobozi ndetse anakomeza ari umukuru w'ingabo wumve ko yari umuntu wavuyeho
yaricaye ari akomeza n'umukuru w'ingabo ndetse aba n'umukuru waryashaga atangije ibyo rero byaritumye ubushinwa budahinduka bukomeza kuri wa murongo ya ntego bwari bufite ibyo rero byahaye amahirwe ubushinwa gukomeza kugeraho bwari bugeze ubu muri cyo mukuzamura ntago cyonyine mu byo kuyarebye mu mpande byiri hari cyo iyo tugiye mu rwego rwa community cyangwa se rw'abaturage hari ibintu burya bibiri yo dusha iyo tuvuga icyo bitera mbere icyambere tureba ku mikoranire imikoranire hagati y'igihugu n'ibindi bihugu kuko burya nta muntu wigira nta n'igihugu kigira birumvikana niyo mpamvu abahanga bakunda gukoresha ijambo ryitwa ngo ni ba iyo bakore bareba iki kintu kitwa ngo ni ibihugu hagati y'igihugu n'ibindi bakunda kubyita ngo zari tekiniko na financial kwa kiyongeraho bilateral cyangwa multilateral cooperation nuvuga bilateral ni hagati ya bya bihugu bibiri iyo bibaye matriate cyangwa se bibaye hagati yacyo y'icyo gihugu ni imiryango mpuzamahanga birumvikana n'igihugu kirenze bibiri kugira ngo bitezanye imbere wenda urakoze cyane kuri ya mateka mu ncamake z'amateka y'ubukungu bw'ubushinwa buryo bwageze aho bugeze ubu ngo bunavuga ko busa nkaho buyoboye amasoko akomeye yo hirya no hino ku isi hanyuma dusimbukiye noneho kuri rya soko ry'imari n'imigabane urebye niba mbyumva neza isoko ry'imari n'imigabane riba risa nkaho ariryo rigaragaza ubukungu uriko bw'ifaranga ry'igihugu mu minsi ishize ryarahanantutse rigwa hasi cyane ku buryo nk'uko twatangiye tubivuga ibihugu bitandukanye byo ku isi byagizweho ingaruka no kuguhananuka kw'ifaranga ryo mu Bushinwa ibi ngibi byo ubihuza ute n'iterambere ry'ibi bihugu harimo n'u Rwanda cyane cyane kubera ko urebye nk'ibicuruzwa byinshi biri mu Rwanda nubwo hatazwi imibare ifatika ariko ibicuruzwa byinshi bikorerwa bicuruzwa ku isoko ryo mu Rwanda biva mu Bushinwa watugereranyiriza gute uburyo ifaranga ry'Ubushinwa riribuze kugira ingaruka ku iterambere ry'ibihugu bitandukanye ku isi murakoze cyane mu byukuri ikindi kiyongera burya mu iterambere rigaragara mu Bushinwa nuko Bushinwa bwahaye amasoko bwemereye burekura icyo bita abanyamahanga kuza bagatangira gushyira ibikorwa byabo mu gihugu ari nabyo byo birakuru no munsi mu byukuri Bushinwa bukoresha system ebyiri bukoresha socialisme ndetse na capitalism icyo rero kiragaruka mu gahita munganisha ku cyo bita isoko ry'imari n'imigabane ese ubwaryo ni iki isoko ry'imari n'imigabane ubwaryo ni ukuvuga ngo ni igihe hari abashora imari mu gikorwa runaka bashora mu imari none hagera igihe ugasanga abaguzi ni benshi kurenza abagurisha icyo gihe rero ubikora aravuga ati reka ngerageze ndebe ko nakongera imigabane yanjye kugira ngo mbashe nkoreshe umunyemere nkoreshe ijambo ry'amahanga mbashe gusatisfizinga icyo bita marché cyangwa market icyo nicyo cyitwa isoko y'imigabane none no kuvuga ngo ibihugu by'abantu intego yabo no kuvuga ngo reka turiko twakongera imigabane dufite none bityo bitume uburyo ducuruzamo abaguzi bacu babashe kubona ibyo bifuza iyo niyo ntego y'Ubushinwa byaguye rero kubera iki reka tujye mu rwego rume rwa economy ndakuye ngo mubyumve cyane urugero ndi umuntu ufite company ikomeye cyane hanyuma ndifuza amadolari wenda ibihumbi miliyoni imwe y'amadolari mu byukuri iyi miliyoni imwe y'amadolari kugira ngo mbashe kuba na satisfeza ya market yanjye birasaba ko nahaza umurakoze birasaba ko ngurisha imigabane ya mafaranga ndahita nyagabanya shakemwe imigabane ya nshakemo icyo bita impapuro z'agaciro za mapuro ndaziha agaciro wenda nzihe munyemere nzihe ibihumbi 20 by'amadolari ni ukuvuga ngo nifata ya 20 kugira ngo muzabone iyi miliyoni nuko mbigabanya nkabona impapuro z'imigabane 50 ya mapuro z'imigabane 50 nuvuga ngo umuntu wese uzaza kunsundeba nzamugurisha umugabane mwe ku bihumbi 20 rero hari igihe abantu bavuga ati no ntago tuyigura bigasaba ko nawe wemera ukagabanya ukavuga none reka shire ku 19 ndebe kubangurira kugabanya ni nakuhomba aha uko rero ugabanya rero aha nicyo gihe rero ururahomba iyo uhomba mwibuke ku isoko ry'imigabane ntago ari ikintu kiza kiri micro kiza kiri macro kiza kiri mu rwego rw'igihugu ni policy y'igihugu icyo gihugu nicyo kiba gitakaza icyo nicyo cyabaye mu byukuri ku Bushinwa impamvu ni iyi hari impamvu ebyiri zikomeye cyane icya mbere
ishobora kuba ari politiki itagenda neza ndavuga politiki ya ekonomi y'igihugu bishatse kuvuga iki bishatse kuvuga ko hari giye bijya bibaho muranyemera muri ekonomi ari giye amagamba amwe namwe kwashaka mu kinyarwanda bigora hari giye usanga bitwa ngo naba supplier cyangwa se bariya bagerageza ugasanga nibo benshi kurenza babandi bitango naba consumer ababandi ba mu byukuri babikeneye abaje kubigura aha icyuro kigasanga kigatera ikibazo mu rwego rw'isoko cyangwa mu rwego rwa rw'ubukungu bw'igihugu iyo ni icyo ni mu gihugu ndane icyakabiri ishobora kuba ari impamvu iri international no kuvuga ngo icyo gene politique barareberaho hari gisi ishobora kureka kuvuga ati hey urugero dufite amabanki menshi dufite World Bank dufite iyi IMF zose zirareba zekareba isi bushinwa mu byukuri turakora na gute mu rwego mpuzamahanga ubushinwa ejo bundi mu byibuke neza ubushinwa niko bwashizeho ikintu kitwa bwafashije ibihugu byinshi gushero cyo bita bank ya BRICS BRICS ni ibihugu bikiri mu nzira y'amajyambere bikiri mu nzira y'amajyambere byavuze tereka twishire hamwe turebe ko twakwizamurana hagati yacu wenda nashaka kukubaza ikindi nanone niba isoko ry'imari n'imigabane ry'ubushinwa riguye hasi ejo bundi twabonye mu Bwongereza ni igihugu gikomeye ni igihugu giteye imbere kitari no mu nzira y'amajyambere isoko ryahise naryo ryabo ryamanutseho ngira ngo hafi rimwe n'ibice bitandatu mu Buyapani no muri Amerika ibyo ni ibihugu bitatu ku rwego rw'isi bigaragara cyangwa se biri muri rwa ruhando rw'ibihugu biteye imbere kubera iki ibihugu bigirwaho ibyabanje kugirwaho ingaruka ari bibikomeye kurusha uko wareba mu Rwanda wende igihugu kiri mu nzira y'amajyambere kiri hasi murakoze cyane nibyo nagerageza gusobanura haba haje mu cyo bita politique mpuzamahanga iyo yaje muri burya hari hari element cyangwa se hari uburyo butandukanye bwinshi aba bahanga babirebamo icyambere mu byukuri bashobora kugerageza gutakaza isoko ry'iki korwa kimwe bakabigaragariza handi abyo abahanga akunda kuvuga ati hari ikintu bakora icyo bita the invisible hands bigatakara handi ariko mu byukuri bayaranu hamwe bareberera kurenza handi icyo ryo kuba cyabaye hariya akenshi ushobora kureba ingaruka ziragaruka hehe ahandi ushobora gusanga bafite icyo bita abandi babari inyuma dufatire mu Bwongereza nko bivuze bafite mu kintu kitwa OTAN bari mu kintu kitwa ngo ni ibihugu byishize hamwe byitwa ngo ni bya Western ndetse na America n'undi bizakomeza bishigikirane ku buryo nta kintu bizahindura fatira ku Buyapani Buyapani ni inshuti cyane yabira bihugu byitwa ngo ni ibiri mu nzira byateye imbere ku buryo nacyo cyonyine Buyapani ubwabo ni kiri mu bihugu byateye imbere ahubwo ikibazo gikomeye ni kuri bwa Bushinwa tugarukaho baraburebererahe baramurebera mu ndorerwamo y'ibihugu bikiri mu nzira y'amajyambere ariko bishaka guca gutambuka kurenga bya bihugu byamaze gutera imbere nkuko nababwiraga uyu bitwa ngo ni BRICS bank murebye umuntuza umugabane wayo cyangwa se budget yayo iruta kabiri budget ya IMF murumva ko ari ikibazo IMF ricyo gikizareba bivuga reka tugerageze dukina uburyo mu byukuri inuza umugabane wagira wamanuka bigiye rero gutera iyi ngaruka muri bihugu bya Afrika ndetse ngo muri rusange yaho niho nshaka kugera duhita tunasimbukira ku iterambere mpuzamahanga muri rusange isi isa nkaho igabanyijemo ibice bitatu hari ibihugu biteye imbere ari byo navugaga za Amerika Uyapani Ubwongereza Ubudage Ubufaransa hari ibihugu bikiri mu the tigers countries biri mu biri hagati na hagati za Taiwan za Korea y'Epfo n'Ubushinwa ngira ngo busa nkaho buri maho ngaho hari n'ibihugu noneho biri inyuma birimo n'u Rwanda ni gute uko kumanuka k'ubukungu bw'Ubushinwa biri buze kugenda bigira ingaruka kuri buri gice rw'iterambere mpuzamahanga murakoze cyane mu byukuri ni ikibazo cyiza ingaruka nize zigiye kugaragara icyambere reka dufate Ubushinwa nk'uko nabo abahanga bakomeje babigaragaza ndetse natwe twanabigaragazaho mu byukuri Ubushinwa ntitubureberera nk'Ubushinwa ubwabo ahubwo Ubushinwa turabureberera nk'igihugu kimwe mu bihugu bikiya bigerageza kuvuga ati niki twakora kugira ngo tuzamure ibihugu bikiri mu nzira y'amajyambere ariyo mpamvu byagiye bishiraho bigashiraho kira twaze tuvuga mu kanya za BRICS aho byashizeho Ubushinwa bugendeye kuri kira kimwe mu ntara zayo ariyo Hong Kong bishiraho cyo bita Tigers cyangwa se Dragon Countries arizo za Aziya zose ni gushira kugira ngo zire ko zazamura bwa bukungu tuvuga uretse n'icyo ubu yashizeho cyo bita Triangle System hagati ya Ubushinwa ndetse na tufate na Amerika Majepfo
ubaro barakorana cyane ibyo byose ni uburyo ubushinwa buro burageza gukora kugira ngo bufashe bino bihugu uretse icyo ngicyo turebe icyo bufashe utufate ubushinwa tumanure tugire icyo bukora n'uburyo bukora na Amerika Majepfo tujye mu Majepfo Amerika Majepfo ubushinwa buro burakora neza cyane reka tugaruke muri Afrika tureke kujya kure reka turebe mu rwego rwa politique dufate African Union iri ya headquarter yubatswe n'abashinwa ubwabo icyo ni gikorwa byo munyi n'abanyafrika bashimira dufatire ndetse turagenda hano mu Rwanda buryo hari byinshi tubona ubushinwa bukora aho mu rwego ruri politique reka tujye mu rwego rufatika imihanda myinshi uburyo ubushinwa bafite politique ya ekonomi nziza ivuga ati umucuruzi wari wese ufite ikifuzo wese ukwangana reka abashe gutaha yumva ko abonye icyo gifuza iyo rero igatuma abanyafrika twiyumva cyane tubona ko ari ikintu bidufasha icya kabiri iyi banki ubwayo yabashizeho irafasha cyane bino bihugu kiri mu nzira y'amajyambere nibyo bya mbere byatangiye kwiyandikisha kuko bizi ko hari inyungu bizakuraho niho bazafata amadeni adafite inuza mukanyana uze nkurikira kongre ya yabo ya iri ya patiri ku butegetsi bavuga yuko mu byukuri bagiye kugabanya bagiye gusaba yuko bakura icyo bita iri ya interest rate yabo basanzwe bashiraho bayigabanye kugira ngo rero kubarwanya iritakaza cyangwa se icyo kumanuka ku isoko ry'imari ibyo rero urumva ni uburyo bushinwa bugenda bukorana n'ibihugu bijye bitandukanye wenda akabazo gato yandabona iminota iri kuducika umunyarwanda uri kudukurikira ubu ngubu cyangwa se wumvise mu bitangaza makuru ko ubukungu bw'ubushinwa buriho buragenda bumanuka hasi ashobora kumva iki ashobora kwitegura iki cyane ko nkuko nigeze kubivuga ntangira hafi nka mirongo hejuru ya 50% by'ibicuruzwa biri ku isoko ry'u Rwanda biva mu Bushinwa abanyarwanda bitegura iki kigiye kuba niba iri manuka ry'ubukungu rikomeje mu Bushinwa murakoze cyane cyambere ndagira ngo mu byukuri tugerageje kureba aho tugenda tureba cyangwa uburyo tugenda tureba ibikorwa mu rwego rw'ubuhanga ndetse n'ubundi butandukanye ntabwo ubukungu bukomeza bumanuka ahubwo buraza wenda kugira igihe bwongere busubire ku murongo ahubwo ari cyo ni cyambere ariko icyo kidatuma dukomeza dutekereza ko ari ubushinwa bwonyine buduha ibyo dukora n'ibyo ducuruza n'ahandi harari tuvuge niyo tuvuga ngo isoko ry'imari n'imigabane utaki tiriki nicyo kintu kikijije kandi bara producinga byinshi niba tuvuga ibyo tujya kurangura ni henshi se turajya kure nitwirwe tujya kure aya matelefone tujya gukura mu Bushinwa ngo ni za smartphone Kongo hano hirya batangiye kubikora abashinzwe uruganda uzajya rukura amatelefoni ya smartphone tutekereze rero muri ubwo buryo bumeze uko saho nyine tufate za Taiwan uretse ko mba mare impungenge ndetse mbamenyeshe ko mu gikuru bushinwa ntabwo butakaza ahubwo bugiye gushira imbaraga kugira ngo ujyaterambere na ya ntego bafite ikomeze ijye ku murongo Reka mbashimire bwana Aime Muyombano mbibutse ko yari umuguke muri politike mpuzamahanga mu bukungu ndetse no mu iterambere mpuzamahanga ukaba n'umwarimu muri kaminuza hari ubundi wigisha nigisha mu university ya IELTS ni hano hakurya nigisha INIRAC ni hano hepfo naho hafi hano ndetse na Jomo Kenyatta ni university ya Nairobi muri Kenya ariko ubu twafashije kugira ngo ize ishire hano naho ibyicaro. Reka tubashimire twizeye ko n'ubutaha muzagaruka nitubakenera. Murakoze cyane. Murakoze. Mbibutse rero ko yari Aime Muyombano ni impuguke muri politike mpuzamahanga ndetse akaba n'impuguke mu iterambere mpuzamahanga yatuganiriraga ku bijyanye n'ikibazo cy'ubukungu bw'Ubushinwa mu minsi yashize cyavuzweho cyane ko ubukungu byo buragenda busubira hasi by'umwihariko ku isoko ry'imari n'imigabane ibi bigashobora kugira ingaruka ku bihugu bitandukanye birimo n'u Rwanda cyane ko hari byinshi tugiye duhuriraho mu by'ubukungu reka tubashimire kuba mwabanye natwe muri iki kiganiro ndetse no mu makuru ya kibanjirije tubararikire gukomeza gukurikirana ibiganiro bitandukanye TVTN ibagezaho gendi Aime Emmanuel Ndayisenga ndacyabifuriza no kugira weekend nziza